Aha twongeye kubaha ikaze mwebwe mwese mudukurikira mukunda amakuru tubagezaho uko bwije ndetse n'uko bukeye. Uyu munsi wa none tugiye kubagezaho inkuru ikomeye aho FDLR itangiye gucikamo ibikuba. Ni ukuvuga ngo Brigade General Gakwerere wa FDLR n'abandi barwanyi 13 bashyikirijwe u Rwanda. Turabaha amafoto ndetse na video. Umutwe witwaje intwaro wa M23 washyikirije u Rwanda Brigade General Gakwerere Jean Baptiste wari umunyamabanga mukuru w'umutwe w'iterabwoba wa FDLR n'abandi barwanyi 13. Igikorwa cyo gushyikiriza u Rwanda aba barwanyi ba FDLR cyabereye ku mupaka munini w'u Rwanda na Congo aho bita La Corniche kuri tariki ya mbere Werurwe 2025. bakomereza mu karere ka Rubavu. Usibye Gakwerere abandi ni Majoro Ndayambaje Gilbert, Serge Majoro Nsabimana Augustin, Sergeant Mupenzi Jean Marie Vianney yari umurinzi wa Brigade General Gakwerere, CP Subomana Laurent, CP Ishimwe Patrick, CP Ibyimana ikora Claude ndetse n'abandi nk'uko mugenda mubabona kuri aya mafoto turimo tubereka. General Gakwerere wari wambaye impuzangano nshya y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, azwi ku yandi mazina arimo Sibomana Sten Julius Mokoko cyangwa Sibo Stay. Akigezwa i Rubavu yabwiye abanyamakuru ati nabaga muri FDLR kuva yabaho, nafashwe muri iyi minsi ishize. Umuvugizi wungirije wa M23 Dr Oscar Barinda yavuze ko aba basirikare bafatiwe ahantu hatandukanye mu rugamba na M23 imaze iminsi ihanganyemo na leta ya Kinshasa nabo bafatanya. Ati General Gakwerere yafashwe dufashe umujyi wa Goma. Colonel Joseph Mwensige ukuriye Brigade ya 509 mu ngabo z'u Rwanda ikorera mu turere twa Rubavu, Nyabihu na Ngororero niwe wakiriye aba barwanyi. Ati nyuma yuko M23 imaze kurasira ibirindiro byabo hariya ari ibya FARDC, ari iby'abarundi, ari ibya Sadeke na Wazalendo na FDLR, barirukanse bajya mu mashyamba ya Warikare, abandi mu ya Rubero, abandi bajya Mwenga, hari n'abazamutse mu Kirunga, hari n'abandi bavuga ko basigaye mu mujyi wa Goma. Aba nibo babashije gufatwa. Nyuma yo kugezwa mu Rwanda bagiye kugenzurwa. Abakekwaho jenoside bahanwe, abakekwaho ibindi byaha nabo bakurikiranwe n'inkiko, abadafite icyo bakekwaho bajyanwe imutobo bigishwe nyuma bajye mu buzima busanzwe. Muri aba barwanyi bashyikirijwe u Rwanda harimo n'abo bivugwa ko bagize uruhare kurasa ku butaka bw'u Rwanda mu bikorwa byabaye umunsi M23
ifata umujyi wa Goma. Amasasu barashe ku butaka bw'u Rwanda yaguyemo abaturage 16. Koloneli Joseph Mwesigye yagize ati turabaha inzego zibishinzwe bagende babakurikirane umwe kuri umwe, niba hari ufite ibyaha bya jenoside akurikiranwe ashyikirizwa ubutabera, niba hari ukurikiranweho ibindi byaha ashyikirizwa izindi nzego bireba, noneho abasigaye tubatware imutobo. Barinda yavuze ko usibye abafashwe na M23 izakomeza guhiga n'abandi barwanyi bose ba FDLR bihishe hirya no hino muri Kongo. Ati cyane turakomeza kubahiga, turabatoragura, tubasubize igihugu cyabo. Ati ababinjije mu gisirikare cya leta, iriya myenda niyo bahora bambaye ni yabo. M23 yari maze ibyumweru birenga 3 ibataye muri yombi. Leta y'u Rwanda imaze igihe kinini igaragaza ko umuryango mpuzamahanga ugaragariza umuryango mpuzamahanga ko leta ya Kongo ikorana n'abarwanyi ba FDLR, ikabaha ubufasha burimo intwaro, ititaye ko bafite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Koloneli Mwesigye yatangaje ko ifatwa ry'aba barwanyi ari ikimenyetso simusiga cy'uko leta ya Kongo ikorana na FDLR, nubwo yo hari ubwo ivuga ko uyu mutwe usigaranye abasaza gusa, ubundi ukavuga ko utabaho. Brigade General Gakwerere yavuze ko yavukiye mu yahoze ari Kigali ngari, ubu ni muri Kanyinya Ishyorongi. Mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, Gakwerere yari afite ipeti rya Liyetona, akaba umwe mu basirikare bakoreraga mu ishuri rya Basu Officier Butare, aho yizerwaga cyane na Kapiteni Nizeyimana Ildefonse wari umuyobozi wungirije waryo. Bivugwa ko Gakwerere yahawe inshingano yo kuyobora abasirikare bashya bitwaga New Found, biciye abatutsi benshi kuri za bariyeri n'ahandi hantu mu cyahoze ari Butare. Gakwerere ni umwe mu basirikare boherejwe na Kapiteni Nizeyimana mu rugo rw'umwamikazi Rosalia Gicanda tariki ya 20 Mata 1994, baramwica, anakekwaho uruhare mu rupfu rwa Habyarimana Jean Baptiste wayoboye perefegitura ya Butare. Ibi ngibi rero nibyo wamenya kuri General Gakwaya ndetse n'abandi bafashwe na M23, aho yabashyikirije igihugu cy'u Rwanda kugira ngo bakurikiranweho ibyaha barimo bakekwaho. Na n'uyu munsi wa none rero u Rwanda rurabafite, kandi nk'uko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame adahwema kubivuga ko umuntu wese uzagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda, akavuga ati tuzamuzana yaba muzima cyangwa ikindi, ariko tuzamuzana agere ku butaka bw'u Rwanda. Ngaho rero ngayo nguko niko bigenze na n'uyu munsi wa none, ubwo turimo tuvuga aya makuru. Murabona ko FDLR batangiye kugera mu gihugu cy'u Rwanda
bazanywe na M23 bashyikirizwa igihugu cy'u Rwanda. Kandi ikindi wamenya ni uko bamwe mu bakiri batoya bayigaragaramo harimo n'abagejejwe ku butaka bw'u Rwanda, abenshi baricuza igihe bamaze muri uyu mutwe witwaje intwaro cyangwa se uyu mutwe ushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda.